imana yashize ku mutima wanje kugira ngo tubashe kuryibukanya ntabwo tuzatuzana risha kuko yuko umwuka w'Imana azagenda ahishurira umuntu cyangwa se akagenda amwumvisha ijambo kumva rikubereye risha ugasa nkaho utararyumva ubundi ariko ni ukwibukanya gusa amagambo twarayumvise ni ukugenda twibukanya kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abibagiwe guterana abibagiwe kwibukanya barimbukiye mu butayu ariko twebwe tugera twibukanya ni amahirwe manini cyane kuko Imana ikibiduhaye kandi tuzabikomeza ntituzabivamo. Reka dusome igitabo cy'Itangiriro ibice ni 2 ku murongo wa 8 turasoma nk'ahantu 3 cyangwa 4 bucya ariko turavuga bikeye by'Imana duhaye. 2 ibice 2 igitabo cy'Itangiriro duhere ku murongo w'8 turasoma 8 no ku 9 gusa. Nyuma yaho turasatujabuke kuri 3 no ku 8 dusubire duheze kuri 24 ndaza kuvuga ahandi hatoya tuja gusoma turangiza gusoma. Reka dusome 2 no ku 8 haravuga ngo Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba iyishiramwo umuntu yaremye. Uwiteka Imana imezamwo igiti cyose cy'igikundiro cera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha iciza n'ikibi. Amen. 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 Kuri 3 no ku 8 hakavuga ngo bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri iyo ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi. Amaso y'Uwiteka Imana kuri 9 hakavuga ngo Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti uri he? Arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Amen. Amen. Kuri 24 hakavuga ngo nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguka impande zose ngo yuze inzira ija kuri ca giti cy'ubugingo. Amen. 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 Turangirize muri Yohana ibice ni 15 umurongo wa 7. Yohana ubutumwa ibice 17 15 ku murongo wa 7. Aravuga ngo nimuguma muri nje amagambo yanje akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Amen. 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 Iri ni ryo jambo Imana yashize ku mutima wanje kugira ngo tuganire cyangwa se twibukanye muri kino gitondo. Nagihaye cyangwa se nayahaye umutwe uvuga ngo kuzigama adresse wahawe n'Imana. Cyangwa se kuzigama aho barizwa wahawe n'Imana. Amen. Iki gitabo cy'Itangiriro kiza kitubwira itangira ry'ibintu byose. Ni itangira ryo kuremwa k'umuntu, ni itangira ryo kuremwa kw'isi, ni itangira ry'ibintu byose biri mu isi, ibyaremwe n'ibirimo byose. Uzabisanga muri iki gitabo aricyo kibivuga byose. Imana imaze kurema isi ni birebire turabizi, iza kurema umwana w'umuntu kandi mbere yuko barema umwana w'umuntu
bagiye inama imana umwana umwuka wera baje inama baravuga ngo tureme umuntu mu shusho yacu uwo muntu ngo azase natwe azakore ibyiza nkatwe imana mu kurema umuntu yamuremye ifite intego yamuremeye intego yo gusabana nawe yo gukorana nawe kuko yari yamuhaye ubwenge buhagije buruta ibindi biremwa byose yari yaremye imana imaze kurema umuntu imuremera aho gutura imuremera Edeni imuremera aho abarizwa imana ntiyari kurema umuntu ngo nimara imute mu kirere cyangwa imute ahantu hadafite aderesi ariko imana imuremera aderesi muri Edeni kandi imaze kumuremera Edeni imuremera ibikwiye byose byo muri Edeni ibishobora kumutunga ibishobora kumunezeza ibishobora kumubeshaho imuremera ibyiza umwana w'umuntu agira aderesi kandi iyo umuntu afite aderesi abandi bantu bazamenya aho bagushakira bakamenya aho bakubariza bakamenya aho bagusanga imana imaze guhereza umuntu aderesi nayo ijambo ry'imana riratubwira ngo ikamusura buri gitondo buri mugoroba imana ngo yaramusuraga imana ikaza ikavugana nabo bari bamaze kuba babiri imana ikavugana nabo ikaganira nabo ngo hakomeza haba ubusabane bw'umuntu n'imana kuko ariyo ntego imana yari yamuremeye kugira ngo agire intego agire se ubusabane kuko imana yari yagize iyo ntego kugira ngo umuntu n'imana bazagire ubusabane umwana w'umuntu aba muri Edeni n'ibirebire turabizi amaze kuba muri Edeni bari baguwe neza baryaga uko bashaka bari baguwe neza nta ndwara nta rupfu nta kubabara nta marira yabagamwo aho niho imana yari yageneye umwana w'umuntu iyo ni aderesi imana yari yaremeye umuntu kugira ngo azayibemo iteka ariko nyuma yaho biza kugenda ukundi Edeni risobanurwa ngo ni muri presence y'imana aho imana yageraga aho imana yasuraga aho imana yabonekaga hari muri presence y'imana nasomye buriya ifite insobanuro iravuga ngo Edeni rifite insobanuro ya paradizo Edeni ifite insobanuro ya paradizo yari ifite insobanuro ya paradizo bivuga ko muri Edeni nta ndwara zibayo muri Edeni nta mubabaro muri Edeni nta nzara muri Edeni hariho byose nico imana yari yashatse kuremera umwana w'umuntu kugira ngo azabibemo kandi imana imaze gushira umuntu muri Edeni yamwihoreye ngo akore ibyo ashaka imana yamutegetse kurya kuri ziriya mbuto kandi mutegeka guhinga uwo murima cyangwa se iyo ngozi ngo awuhingire kandi awurinde uwo murima imana iyo imaze kuduhamagara tizi turekera gutyo izi duha imirimo ikaduha icyerekezo ikaduhereza ibyo dukora ikatubwira ibyo tudakwiriye gukora ikatubwira n'ibyo dukora kuko imana yamaze gushira umuntu muri Edeni iramubwira ngo iki kirazira ntukagikore iramubwira ngo genda uhingire uyu murima genda uwurinde genda uwukorere icyo ni cyo imana yari yamuhaye ariko umwana w'umuntu agenda ukundi agenda ibidahuye n'ubushake bw'imana akora iby'imana yamubujije ahenzwe na ya nzoka ariyo satani ni ukuri iyo duhora dukora umurimo w'imana satani zituba hafi cyane kugira ngo ibashe kudukura muri bwa bushake bw'imana ariko hamwe n'imana yacu imana izikomeza kuturinda no kutugirira neza imana ikomeza ubusabane bw'umuntu nayo ikamugenderera mu mafiya nimugoroba ikamusanga ngo bakaganira ariko umwana w'umuntu ntibyatinze aracumura amaze gucumura imana ibona yuko adakwiriye kuba muri ya ngozi
imana ibona yuko umuntu akwiriye kuva muri icyo kibanza, kuko icyo kibanza cyarimo igiti cy'ubugingo. iyo Eva asubira gusoroma imbuto ku giti cy'ubugingo akarya, umuntu yoheze mu byaha, umuntu yoshaje, umuntu yobayeho mirere ariko muri bya bibazo by'icyaha. ariko imana kubera ari umunyabwenge, imana imukura muri Edeni, iramwirukana imushyira hirya. iyo tumaze gucumura, imana izi tubona ko turi hirya yayo. iyo tumaze gucumura tuza tuba kure y'Imana. Adamu na Eva baba kure y'Imana, birukanwa muri Edeni, aho bari mu byishimo n'umunezero, aho bari badafite ikibababaza, baja hirya y'Imana. iyo twacumuye ku Mana, iyo tutumviye Imana, iyo twakoze ibitari ubushake bw'Imana, tuba turi kure y'Imana yacu. Imana biramuhamagara umunsi umwe, ihaye imugenderera kuko byari bisanzwe. yamuhamagara iravuga ngo Adamu, Adamu, uri he? wa mugabo kubera yuko bari bamaze kwambukirwa ubwiza bw'Imana. iyo umuntu amaze gukora icyaha, iyo umuntu akora ibitari ubushake bw'Imana, yambukirwa imbaraga z'Imana, yambukirwa ubwiza bw'Imana. ba bantu ngo bumve imirindi, niko twasomye, ngo barahunga bahunga ijwi ry'Imana, bahunga ubusabane n'Imana. Imana ibatera ubwoba, bumva imirindi batahoraga bayumva, bumvaga ari ubusabane bwiza bwabo n'Imana, ariko bamaze gucumura bumva imirindi batera ubwoba. Imana ihamagara uwo mugabo ngo iramubaza ngo se uri hehe? wa mugabo ngo aramubwira ati numvise izi imirindi yawe ndatinya, kandi natsinzwe yuko nambaye ubusa. nubwo Imana yatubwira ngo Imana iramubaza ngo se niki cyakubwiye ko wambaye ubusa? ese wariye kuri cya giti nakujije? ni birebire, umwe avuga ukwiwe, undi arega uwundi, undi arega uwundi. niko bimeze mu isi. kwiyemeza icyaha biramugora Adamu, ntiyemera icyaha. ndatekereza ngo iyo aza kwemera akavuga ati yego nacumuye, mbabarira Mana, n'iyindi Imana iba yaramubabariye, bigahekera aho ngaho. ntituje gusanga wa muvumo wose waje ku muntu, wa muvumo wose waje ku cyaremwe cyose, ariko byose byari bifite umugambi w'Imana. Imana imwirukana mu ngobyi, aragenda. amaze gushika inyuma y'ingobyi, yarabyaye, ariko icyabonetse n'icyagaragaye ni uko yatangiye imibabaro yo mu isi, imibabaro y'inyuma y'ingobyi y'Imana yari yamuteguriye. abana yari abyaye ba mbere babiri bagirana ibibazo, baricana. umubabaro uratangiye inyuma y'ingobyi ya Edeni, ni umubabaro. inyuma y'iyo ngobyi atangira kuribwa, atangira kugira umubabaro. ariko kubw'imbabazi z'Imana, hari umupapa wasenze namye mvuga ngo ijambo nari kwigisha ryose ararisenze mu masengesho. ariko kubw'imbabazi z'Imana, Imana ntiyaheba umuntu. Imana kubera urukundo yari ikunze umuntu, Imana yongera kugarukira umuntu. Imana yongera kugirira umuntu imbabazi, nubwo yari kure, nubwo yari yatakaye hirya y'ingobyi, nubwo yari mu bibazo Imana itishimira, ariko kubera kuko Imana yari yararemye umuntu ifite intego yo kuzobana nawe iteka, imugirira imbabazi. imugirira imbabazi, irongera ngo imuremera ibyo yambara, irongera imugirira neza. Imana yo mu ijuru itazubura kugira, imuremera ibyiza, imuremera ibimukwiriye, kugira ngo yongere ashire ubwambure bwiwe. izo mbabazi Imana yatugiriye, izo mbabazi Imana ihorana kuri twe, tugira akagero. inama iraterana mu ijuru,
ngo baje inama baravuga ngo ese umwana w'umuntu ninde waje kumucungura ngo mu bamarayika habura uwacungura habura uwakwitanga mu bakerubi habura uwakwitanga mu bakuru 24 habura uwakwitanga ariko Yesu ngo aritanga aravuga ati jewe ndagiye ngiye kwitangira umwana w'umuntu aramanuka hariya mu Bafilipi 2 no kuri 6 haravuga ngo asiga ubwiza n'icubahiro aza mu isi aza gushungura umwana w'umuntu yari afite ubwiza yari afite ibikomangoma yari afite abamarayika yari afite ibyiza abaririmbyi bari kuturirimbira ngo yari akwiriye no kwirengagiza cyangwa se ntanabyiteho kandi ntacyo cyari kumutwara yari kugumana ubumana bwe yari kugumana icubahiro cye ariko ngo yemera gusiga byose kandi ngo abona ubwo bwiza n'icyo cyubahiro ngo atari ikintu cyo kugundira yemera kuza hano mu isi kugira ngo yemere gushungura umwana w'umuntu ibyo yakoze turabizi barabitubwiye cyane muri uku kwezi gushize kuko Imana yiyambuye ubwiza n'icubahiro kugira ngo atwigarurire kugira ngo atugarurire ka gateka twari twaratakaje muri Edeni kugira ngo atugarurire bwa bwiza twagiraga muri Edeni kugira ngo atugarurire agaciro twagiraga muri Edeni byatumye itanga umubiri we urababazwa kiza kintangaza birashoboka ko Yesu yari gutuma delegation y'abamarayika yari gutuma delegation y'abakomeye baze bakore icyo yari gukora ariko yabonye yuko ataritosha abona yuko ntagije araza wenyine ubwiwe Imana mu ijuru n'ubumana bwayo iraza yicika bugufi izarwa n'umwana w'umukobwa yemera kugira intege nke z'umwana yemera guhura n'ibibazo byo mu isi kugira ngo twigarurire izo mbabazi zayo tuzahora tuzishima tuzahora tubivuga tuzahora tubibwira n'abatabizi abaririmbyi bari mu kuvuga ngo nzabibwira biki gihe nzabibwira nabi igihe kizaza reka tugume muri Yesu reka tugume tubwire abantu ibyo Yesu wacu yadukoreye ni ibitangaza kandi ni ukuri birashimishije kubona umukiranutsi akira umunyabyaha basomye ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana yo mu ijuru ariyo yatugiriye neza kandi yemera gutanga ubugingo bwiwe yemera kugira imbabazi kuri twebwe basomye ijambo muri Yohana ritubwira ngo nubwo umwana w'umuntu yari yamaze gutakaza adresse yari yamaze gutakaza agaciro kiwe ariko Imana ntiyaturetse ngo tubeho tutagira adresse ishaka kuturemera iyindi adresse twabisomye ku ijambo ry'Imana Yesu wenyine aravuga ngo nimuguma muri amagambo yanje akaguma muri ngo musabe icyo mushaka cyose muzakibona niyo se adresse ya kabiri Imana yaturemeye Imana yatugiriye neza kugira ngo tubeho tubuze adresse tubeho nk'inyangazi tubyari kuyishimisha ariko iremera iza mu isi ituremera adresse ya kabiri ariyo muri Yesu Imana iratureba ireba yuko dukwiriye kugira adresse Imana iturebera muri Yesu kandi niho duherwa imirimo Adamu amaze kuremwa subiye inyuma yamuhaye imirimo yo gukora iramubwira ngo uyu murima uzawuhingire kandi uzawurinde bimaze gushira cyangwa se bimaze gutakara Imana ituremera adresse yindi ya kabiri yo muri Yesu wenyine aravuga ngo nimuguma muri nje amagambo yanje akaguma muri mwe ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa amen Yesu nk'umwami n'umukiza wacu directement tuhita tugira adresse yo kuba muri Yesu adresse ya kabiri irashimishije kandi umuntu wese yumva yuko ari muri Yesu afite ubutunzi uri muri Yesu afite byose uri muri Yesu nta bushomeri niko abino baza baririmba
bakavuga ngo twebwe turi muri Yesu tituri ibishomeri. Imana yaduhaye umurimo wo gukora, Imana iduhereza ibikorwa byo gukora. Bamwe ni ku ijambo ry'Imana rivuga ngo bamwe yabahaye kuba bungeri, abandi bahereza kuba abarimu, abandi bahereza kuba abavugabutumwa, abandi bahereza kuba abahanuzi. Muri iyo mirimo yose Imana yagiye iduhereza n'impano. Abavugabutumwa bakagira impano z'uburirimbyi, abanyamasengesho bagasenga, abafasha imfubyi n'abapfakazi, abakora imirimo itandukanye. Buri muntu wese kuko Imana yamugeneye impano iduhereza imirimo yo gukora. Ariko se muri iyo mirimo dukora ko turayikora gute? Abungeri ko barakora umurimo gute? Abavugabutumwa ko barakora umurimo gute? Abaririmbyi ko barakora umurimo gute? Ni ngombwa ngo twisuzume turebe uko dukora. Nimba dukora umurimo w'Imana tuyinezeza, nimba dukora umurimo w'Imana nk'abawushinzwe, nimba dukora umurimo w'Imana tukunda. Ejo pasiteri yaratubwiye ngo umwungeri mwiza yagaze aseruka mu nka, yavuza ikivugirizo, inka zikamenya yuko icyo kivugirizo ari icyo kuja kuzishora. Yasubira kuziserukamo, yavugiriza, inka zikamenya yuko ari ukuja kuhirwa umunyu. Umwungeri icyo akoze, intama zazimenya icyo akoze. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo umwungeri intama ziramuzi, ngo nazo zizi ijwi ryiwe. Iyo umwungeri avuze, intama zazimenya ijwi ry'umwungeri wazo, n'umwungeri akamenya ijwi ry'intama, akamenya izigowe, akamenya izirushe, akamenya izishonje, akamenya izinyotewe. Nizo nshingano z'umubyeyi cyangwa se z'umwungeri, kumenya intama ziwe uko zimeze. Ese muri ko turabikora uko bimeze, ko turabikora uko bikwiriye? Mu baririmbyi ko turakora uko bikwiriye? Mu banyamasengesho ko turakora uko bikwiriye? Muri iyo mirimo yose Imana yaduhaye, iradusaba kuyikorana umwete, iradusaba kubikora neza, kubikora tubitunganya, kubikora tuba icyitegererezo, kubikora tuba umuco umurikira abandi, kubikora dufite ubumenyi, kugira ngo twerekere bariya dushunze cyangwa bariya turi imbere, kugira ngo babone ibyo dukora nabo babashe kubikora. Kuko iyo uhawe rero umwana ukamureresha indero nziza, nawe azagira indero nziza. Ariko Imana idufashe kugira ngo tubashe gukora umurimo w'Imana Imana yaduhamagariye, kugira ngo tuwutunganye. Ariko ngo iyo dusubiye inyuma, umuntu agakora icyaha, Imana irakura, Imana iragushakashaka ikakura. Uba wavuye muri ya aderese y'Imana, uba wavuye aho Imana yakugeneye. Iyo dukoze icyaha tugasubira inyuma tukayibabaza, tuba twikuye muri wa mwanya, tuba twikuye muri ya Edeni, tuba twikuye muri ya aderese Imana yaduhaye. Mureke tureke gusubira inyuma, Imana ireke kutubura, Imana ireke kutubura mu mirimo yaduhaye, Imana ireke kutubura muri za nshingano yadushinze, Imana ireke kutubura muri ya aderese yaduhaye. Kandi tuzaguma muri iyo aderese yuko twagumye ku ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rikaba muri twe. Ni ukuri abantu b'iki gihe bagikunda kumva ijambo ry'Imana. Abantu basigaye bakunda indirimbo, abantu bagakunda ibisirimba, abantu bagakunda ibintu byo hejuru, ariko ntibamenye kuko ijambo ry'Imana ari wo musingi wa byose. Ijambo ry'Imana nirwo urufatiro tubasha kubakiraho ibindi byose. Udafite ijambo ry'Imana uzaririmba igihe gito, udafite ijambo ry'Imana uzashumba igihe gito, udafite ijambo ry'Imana uzasenga igihe gito ushogore. Ariko iyo dufite ijambo ry'Imana niryo tuzatunesheshamo ibigeragezo byose. Yesu aravuga ati, nimuguma muri nje, amagambo yanje akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ni ukuri turi muri Yesu dufite ubutunzi, turi muri Yesu dufite byose, turi muri Yesu ntacyo tuzayiburana, turi muri Yesu dufite byose kuko byose biba muri we. Mureke turinde aderese yacu. Aderese ya mbere yaratakaye,
imana itugirira imbabazi, imana iratwiyereka, imana itwereka urukundo, imana itwereka yuko itaturetse. Ariko muri aderese ya kabiri ni inshingano zacu zo kuba muri Yesu, ni inshingano zacu zo gusenga, ni inshingano zacu zo gukomerera muri urwo rufatiro, ni inshingano zacu zo kuba muri iyo aderese tudatinya, tutagira ibindi byose byoduhungabanya. Reka tube muri Yesu, reka tugume muri we, turinde gutakaza aderese yacu ya kabiri. Nta mahirwe ariho yo gutakaza aderese ya kabiri, nta mahirwe ariho. Imana yadushizeho inzira zibiri, inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu. Ibi dushira imbere iravuga ngo mufite ubwenge n'abaremanye ubwenge, mufite amahitamo, mufite guhitamo inzira y'ubugingo cyangwa inzira y'urupfu. Reka turinde aderese yacu kugira ngo tutazagira amahitamo mabi, kandi igituma tuzakomeza kurinda aderese yacu nuko dushinga imizi muri Yesu, nuko tuguma muri Yesu, nuko tuguma mu bushake bwayo, nuko dukora icyo Imana itubwira. Ejo bundi baratubwiye ngo hari icyo Imana idushakaho, hari icyo Imana ikenera ngo dukore. Izivuga ngo tugende imirimo yacu yose ikiranuka, tugendane n'Imana, twicisha bugufi, dukunda kuba bari bagenzi bacu. Hari iby'Imana idushakaho, iby'Imana idushakaho nitubikora tuzashinga imizi muri Yesu, tuzashinga imizi muri we, kandi ibyo tuzashaka byose tuzabibona. Imana yo mu ijuru itugirire neza, Imana yo mu ijuru idufashe, Imana yo mu ijuru itugirire neza kugira ngo twirinde gutakaza aderese yacu, cyangwa se aho tubarizwa ni muri Yesu. Kandi aho muri Yesu birashoboka ko twacumura, birashoboka ko twaba titube inyangamugayo kuko ibishaka, ariko hari amaraso ya Yesu yateguwe, hari amaraso yiwe yavuye. Aravuga ngo nimunsanga nanje nzabasanga. Aravuga ngo yemwe abarushe namwe abaremererewe nimuzi wanje ndabaruhura. Nituremererwa n'ibyaha, nituremererwa n'ibibazo, nituremererwa na biriya byose bishobora kudukura muri aderese, hariho amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu ayo yavuye ku bwacu, amaraso ya Yesu yatanzwe, amaraso ya Yesu yavuye atagira inenge, ngo nta cyaha na kimwe yari yarakoze, ariko yemera gutanga ubugingo bwiwe kugira ngo tubashe kugira aderese. Imana yo mu ijuru itugirire neza, dukunde aderese turimo, dukunde aho tubarizwa, si mu mashengero yacu, si mu makominote yacu, si mu bihugu byacu, ariko tugume muri aderese imwe ariyo Yesu Kristo. Turashobora kuba mu bihugu bitandukanye, turashobora gutandukana kuko isi iri mu kubigira, ariko aho duhurira twese ni muri Yesu. Reka tugume muri Yesu, reka twimbe dushimike imizi muri Yesu, reka imizi yacu ishorere muri Yesu, reka imitima yacu ikomerere muri Yesu, tubitire ijambo ry'Imana mu mitima yacu. Niko Dawudi yashoboye kubivuga, aravuga ngo nabikira ijambo ryawe mu mutima wanje ngo kugira ngo sinkagucumureho. Hariho kondisiyo yerekana kuguma muri aderese, yerekana gukomerera muri aderese, nuko ijambo ry'Imana riba muri twe, natwe tukaguma muri ryo, kandi rizaturinda ibibi byose kugira ngo tugume muri aderese y'Imana. Ijambo ry'Imana nituganze ritugirire neza kugira ngo tubashe gukomerera kuguma muri aderese ariho muri Yesu. Yesu wadukunze, Yesu udufitiye umugambi mwiza, Yesu uhadutegurira ibyicaro aho tuzaja kuba, yagira umuntu n'umwe uzabasha kubura icyo cyicaro kubera ko yirangayeho. Yesu wacu atugirire neza, imbaraga z'Imana zitukomeze kugira ngo tubashe kuguma muri aderese twahawe, kuko ariho ari mu bugingo bwose. Ijambo ry'Imana nirituganze. Amen.